Studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze muri 9 Image Studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose ibigombe amakaramu gukora ibitabo kwandika ku ngofero umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara ngwino wihugure gukora live streaming photography gutunganya filime ndetse na social media management wadusanga muri centre y'abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku isete ya Giheka hamagara tukurangire kuri 0 7 8 8 9 9 91 9 Image Studios. Your image will stamp your heart. Imyigire y'umwana ishimangirwa n'uko yitaweho mu kugira ubumenyi buhanitse ntibikiri inzozi rero wibaza uko wabona amakaye y'umwimerere umwana yigiramo agatandukana no gutsindwa kuko Library Caritas ubigukorera amakaye meza yayandi atame n'umwana amaso cyangwa yayandi wandikamo ikaramu igaciragura igifuniko cy'aya makaye kirakomeye ntisaba kongera gufunika namba aya makaye aboneka muri page zose 200 126 48 imirongo n'aya madirishya ndetse n'aya yandi yo gushushanyamo nitwe twenyine tukuzanira ibikoresho byifashishwa muri ya mashuri international kuko ibyacu biva mu Butaliyani muri Milan dukorera mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Library Caritas ruguru yahazwi nko ku nkuru nziza abari muri Rubavu kandi mudusanga hacururizwa ibitabo muri Centre Culturelle ahazwi nka Vision Jeunesse duhamagare kuri 0788 300 87 Abana mwirira iki? Keke zo muri Home of Cakes. Ziraryoha. Banyarwanda kugira ibirori byiza biterwa n'uwabiteguye ndetse akanaguha ibyo ukwiriye binyura umutima wawe. Nge nguhitiyemo Home of Cakes kuko niho honyine tugukorera keke wakoresha mu birori byawe, anniversaire, mariage, guterivi ndetse n'ibindi. Tugukorera outside catering igaherekezwa na coffee itekora yivu mu bukwe bwawe ku giciro cyiza. Dufite maison de passage hamujya mu kwa buki umunezero ukagusaga. Tugwa kandi sound system, video n'amafoto meza byose ni muri Home of Cakes. Rubyiruko ngwino urahura ubumenyi mu bijyanye no gukora keke, guteka, gukora ikawa bizwi nka barista kuko niwe ukenewe ku isoko ry'umurimo. Dukorera Kicukiro urenze kwa Gitwaza ni mu kaboko k'ibumoso ndetse na Kanombe munsi y'ikibuga cy'indege kuri Sagiteri iruhande rwa sitasiyo itagikora. Ariko wivunika hamagara kuri 0 7 8 34 567 525 cyangwa 0 7 8 13 18 01. Home of Cakes, the place of your happiness. Atwongeye kwifuriza igicamunsi cyiza nshuti bakunzi ba JTV nkuko mumaze kuyimenyera. Cyangwa se nkuko twakomeje kugenda tubibateguza, twababwiye ko tuzajya tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye ndetse kandi namwe ubwanyu mukajya mutubera abantu batubwira bati nimutubwire uyu munsi bimeze gute, byifashe bite hirya no hino. Rero kuri uno munsi, kuri iki gicamunsi, tugiye kubagezaho amakuru aba yiriwe avugwa hirya no hino ndetse tunabagezaho uko hirya no hino biba byiriwe byifashe mu yaba mu Rwanda, muri Congo, muri East Africa by'umwihariko. Ibyo byose rero nta handi turi bubisange, turaza kwifashisha ibitangazamakuru bigiye bitandukanye aho turi buze kurebera hamwe ku makuru aba arimo kugenda acaracara yaba ku mbuga nkoranyambaga, yaba ku bitangazamakuru byandikira kuri murandasi, ndetse tukaza no kureba ese utuba utuntu n'utundi duhari ni utuhe. Kandi mbararika ko JTV igenda ibagezaho ibiganiro bijye bitandukanye, nk'aho tubagezaho ikiganiro cy'umuryango ndetse tukanabagezaho ibiganiro by'amateka, tukabagezaho ibiganiro bya business. Murumva ko turimo kugenda twubaka uburyo ki bwa programme nziza izajya igenda ibafasha, yaba abashaka business mukagiraho muyisanga, yaba kurikira amakuru ya politike mukagiraho muyasanga, ndetse n'abashaka ya makuru ajyanye n'ibyegeranyo nabo mukayasanga kuri JTV. Ibyo byose rero nta handi mwabisanga uretse kuri JTV. Kandi nanashimira mwe mwese mwa mudukurikiye kuri J Radio Online. Mbizi neza yuko mwa mudukurikiye 5 kuri 5. Abadukurikiye kuri J Radio Online
ndabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza ndetse namwe mudukurikiye live kuri JTV ndabifuriza gukomeza kubana natwe kandi nkwibutsa yuko ugomba kubwira inshuti n'abavandimwe mugakora subscribe kuri channel yacu ndetse mukanamwe ubwanyu mukumva ko mushobora kuzajya mugenda mwumva ko mwadutera ingabo mu bitugu yewe buriya n'umuntu ushaka kutugura internet turahari rwose aho ushobora guca kuri momope 5495 aho ngaho nta handi ni kuri JTV izina uri buboneho nta rindi uretse Jean Paul rero reka nkubwire kandi ko mu makuru yacu yo kuri kino gicamunsi nituza kubona mugenzi wacu Jacques araza kudusesengura cyangwa se turaza kurebera hamwe ku makuru arabarimo kugenda avugwa ku bitangazamakuru bitandukanye ndetse tunarebera hamwe ayo twebwe ubwacu twateguye nk'ahangaha ndi bukubwire ku ruzinduko nkubwira ko Perezida Kagame yitabiriye inama ya kabiri ihuza Afurika na Indonesia ndaza kandi kukubwira yuko kuri ubu ngubu Perezida Kagame ari mu Bushinwa nanone ibi ngibi rero ndaza kubikubwira mbikubwira uru ruzinduko ndarukubwira kubera ko ari uruzinduko rwabaye ku itariki ya mbere ariko nkaza kubihuza n'uruzinduko rwo kuba uyu munsi perezida kuri uyu munsi rwose uyu munsi turiho ari aho ndibuze kubwira ko Perezida Kagame ari mu Bushinwa ibi ngibi ndaza kureba turaza kurebera hamwe turebe ese dusesengure umubano hagati y'u Rwanda n'u Bushinwa ndetse turaza no kurebera hamwe dusesengure iyi nama nyakubaha Perezida wa Repubulika yitabiriye muri Indonesia cyangwa se ihuza Afurika na Indonesia ibi rero byose turaza kuba turebera hamwe aya makuru turagenda tuganiraho ndetse ndaza kandi kukubwira yuko tusubiye mu gihugu cya Kongo batanu bari ku ruhembe rwa FDLR umutwe uvuna umuhehe ukiyongeza undi muri mu burasirazuba bwa RDC abangaba nabo ibyabo byagiye ku karubanda yewe na ya mazina biyitaga nayo ubwayo yamenyekanye rero nituza kuba tubona ndetse ndaza no kongera ndebe ku nkuru yanditswe ku itariki ya mbere z'uku kwezi nyine urumva ni iminsi ibiri yonyine iciyemo ariko mba mfite impamvu runaka tugiye kuyigarukaho ndetse n'uburyo turi buze kugenda tuyirebaho RDF na UPDF aho baganiriye ku kunoza umutekano wo ku mipaka ibi ngibi tuba twifashishije aya makuru murabizi ko haba hari n'ibitangazamakuru byo mu Rwanda bigenda bikora amakuru wenda aba avugwa mu cyumweru ariko twebwe ahangaha tugenda tubakorera ama updates ndetse uretse no kuba kuri uno munsi wenda tuba turi kumwe na mugenzi wacu twatangiye gukorana kuri uno munsi ndetse mushimira cyane kuba nawe ubwe yabashije kubana natwe Jacques ndagira ngo nkubwire ngo tugenda tubagezaho ama update bitewe cyangwa se tukakora ubusesenguzi bitewe n'inkuru ziba zaragiye zitambuka ndetse nibyo nibabi n'amakuru tuba tugenda tubona hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu buryo bugiye butandukanye amakuru agenda atambukamo dore ko kuri ubu ngubu isi yabaye umudugudu ahangaha reka turebe mbanze nyure kuri no nkuru rwose isohotse mu kanya gatoya iboneka ku museke akadomo rwa ni inkuru ivuga ko Perezida Kagame ari mu Bushinwa iyi nkuru iragira iti Perezida Paul Kagame yageze mu mujyi wa Beijing mu Bushinwa aho yitabiriye inama y'ihuriro ku bufatanye hagati y'Ubushinwa na Afurika iyo bita FOCAC cyangwa se FOCAC iteganyijwe rero guhera tariki ya 4 ni kuvuga ni ku munsi w'ejo nabwo tuzaba tuyibagezaho 5 kuri 5 byagiye bivugirwamo nzeri ni inama izaba ku munsi wo ku itariki ya 4 no kugeza ku itariki ya 6 nzeri 2024 Perezida Kagame rero yageze mu Bushinwa avuye muri Indonesia mu nama yabaga murumva ko n'ubundi ni ya nkuru irimo kugenda ibihererekana mu nama yahuzaga yabaga ku nshuro ya kabiri ihuza Indonesia na Afurika. Ni inama rero igiye kuba ku nshuro ya 9 aho abakuru b'ibihugu bo muri Afurika bamaze kugera muri cyangwa se bamaze kugera mu Bushinwa i Beijing. Kuri uyu wa kabiri rero mu bandi bageze mu Bushinwa barimo Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Umalo Sisoko, Embalo wa Guinea Bissau ndetse na Minisitiri w'Intebe wa Tunisia Kamel Maduri, Perezida w'Inama y'Ubutegetsi bwa Libya Muhammad Younes Menfi ndetse na Perezida wa Mauritania wo bita Mohamed Ould Cheikh
Gazwani, Julius Mada Bio wa Sierra Leone na Hassan Sheikh Muhammad wa Somalia barimo kandi Mokgwetsi Masisi wa Botswana ndetse na ministri w'intebe wa Cape Verde Ulysses Koleya Silva na ministri w'intebe wa Misiri Mustafa Madbouly. Inama rero nkiyo yaherukaga kubera i Dakar muri Senegal kuwa 21 muri 2021 ikaba iba buri myaka itatu ibera muri Afrika no mu Bushinwa bisimburana ariko icyo gihe abenshi bayitabiriye mu buryo bw'ikoranabuhanga kubera COVID-19 cyangwa se COVID-19 yabicaga bigacika icyo gihe ikigo rero Griffiths Asia Institute gikora ubushakashatsi kuri politiki y'ubukungu n'ishoramari giherutse gusohora raporo igaragaza ko agaciro k'ishoramari ry'Ubushinwa ku mugabane wa Afrika kazamutse ku gipimo kijana na 14 ku ijana nyuma y'ibihe bya COVID-19. Ubureyobozi rero abayobozi b'Ubushinwa bavuze ko miliyari z'amadolari zashyizwe mu mishinga mishya y'ubwubatsi no gukora ubucuruzi nk'ikimenyetso kigaragaza ko biyemeje gufasha kuvugurura uyu mugabane no guteza imbere ubufatanye bufitiye inyungu buri ruhande. Iyi nkuru rero yakomeza igira iti iki kigo cyasobanuye ko ishoramari rishya ry'Abashinwa muri Afurika ryageze ku gaciro ka miliyari 21.7 z'amadolari muri 2023. Aha, muri iyi minsi rero kandi abayobozi benshi muri Afurika baguye umubano wa politiki n'Ubushinwa mu iyubakwa ry'ibikorwa remezo, iterambere ry'ubukungu, iterambere mu ikoranabuhanga n'iterambere ry'ubucuruzi, diplomasi, ibijyanye n'imari ndetse n'ibindi. Sosiyete rero nyinshi z'Abashinwa nizo ziganje mu bikorwa byo kubaka ibikorwa remezo muri Afurika. Umubano rero w'u Rwanda n'Ubushinwa bisanganywe umubano ukomeye mu bucuruzi bushingiye ku bicuruzwa biva mu nganda zo mu Bushinwa biza mu Rwanda ndetse n'ibicuruzwa fatizo cyangwa se primary products. U Rwanda rero rwohereza mu Bushinwa ibingibi nyine n'ibicuruzwa fatizo u Rwanda rwohereza mu Bushinwa. Ibi rero bigaragazwa nuko muri 2022 ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi bwiyongereho 31.2%. Mu nama ya 9 rero ihuriwemo na komite z'ubufatanye mu bihugu byombi tekinike n'ubucuruzi hagati y'u Rwanda n'Ubushinwa, Rwanda China Joint Committee on Economic, Technical and Trade Cooperative, JETCO. Muri iyi nama u Rwanda n'Ubushinwa byemeranyijwe ko hagomba kurangizwa imishinga ihuriweho n'ibihugu byombi mu ntego zo gukomeza gushimangira no guhuza umubano. Abashinzwe rero ubucuruzi batangaje ko muri 2023 ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi bwageze kuri $500,000 z'amadolari ya Amerika, ni ukuvuga izamuka rya 16.5% ugereranyije na 2022. U Rwanda n'Ubushinwa rero kandi bifitanye imishinga irimo iyo kubaka imihanda mu bice bitandukanye by'igihugu ifite agaciro ka miliyoni 600,000 z'amadolari ya Amerika. Reka rero nza kugaruka nanone nkubwira mu kanya gato, ndabanza ndebe ko na Tuyishime Jacques ari ku murongo wa telefone tuza kumubona. Reka mukanya nze kugaruka nkubwira kuri 5 ku ruhembe rwa FDLR umutwe uvuna umuhehe ukiyongeza undi. Ino ni inkuru isangwa ku gihe.com, nayo ni inkuru yasohotse uyu munsi, inkuru rwose itaramara amasaha menshi ku rubuga rwa internet rw'igihe.com. Tubabwira ko twiyemeje kuzajya tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye yaba aho ngaho murimo gukorera mu biro rwose, twebwe turahari kugira ngo turusheho kugenda tubana namwe 5 kuri 5. Reka rero tubanze dutumikire abadutumye mu kanya tuze kugaruka noneho twanzika n'amakuru agiye arambuye ndetse n'ubusesenguzi bugiye butandukanye. Tunambuka tureba ese muri Kongo ho byifashe gute muri ano masaha.
Niba ushaka ko umwana wawe yiga akazamukana imbaduko mu bumenyi, nge nguhitiyemo ishuri The Angels Educare School, Nyamugabwa mu b'imbere mu gutsindisha mu bizamini bya leta, kuko twigisha mu ndimi Icyongereza, Igifaransa, Ikinyarwanda n'Igiswahili, kandi umwana akazivuga neza. Mubyeyi, sigasira ko umwana wawe azabasha guhangana ku isoko ry'umurimo. Babyeyi bandu bagasanze Kinyinya batsinda n'ahandi. Abaturuka Induba, mwashyiriweho imodoka izana abanyeshuri ku kigo. Nimwandikisha abana hakiri kare kuko imyanya isigaye ari mbarwa. Duherereye mu murenge wa Nduba muri centre ya Gasanze, hari iranga kuko duteganya n'inyubako nk'ikoreramo sako. Ariko wivunika amagara ku 0789 8979 cyangwa 0783 5246. Borozi b'amatungo magufi, Super Fresh yabazaniye ibiryo by'amatungo bikorwa na rwa ruganda kimenye bose bwo ku mugabane w'Uburayi, Intraco Feeds. Kuri inshuro aborozi b'ingurube nimwe mwashyizwe igorora, kuko Super Fresh yabazaniye ikirungo gishya uvanga n'ibiryo by'ingurube zikagira intungamubiri zuzuye, zigakura neza, bikanongera ubwiza n'ireme by'inyama zazo. Niba uri umworozi w'ingurube, guhera uyu munsi mu biryo uhingurube zawe ntihakaburemo Intraco Feeds, kuko ubu irakugeraho mu gihugu hose mu dufuka tw'ibiro 10, ibiro 20 n'ibiro 50. Gukoresha Intraco Feeds ni ugusezera ubukene, kuko ingurube yagaburiwe ibiryo birimo Intraco Feeds iba yujuje ibisabwa n'abaguzi ku isoko. Hamagara izi nimero ureba kuri televiziyo yawe tubikugezeho byihuse, nawe ujye mu mubare w'abandi borozi b'ingurube bamaze kumenya ibyiza bya Intraco Feeds. Ushobora no kurangura ibiryo bya Intraco Feeds i Nyabugogo hafi y'ahitwa Kundagara. Niba ushaka ko umwana wawe yiga akazamukana imbaduko mu bumenyi, nge nguhitiyemo ishuri The Angels Educare School, Nyamugabwa mu b'imbere mu gutsindisha mu bizamini bya leta, kuko twigisha mu ndimi Icyongereza, Igifaransa, Ikinyarwanda n'Igiswahili, kandi umwana akazivuga neza. Mubyeyi, sigasira ko umwana wawe azabasha guhangana ku isoko ry'umurimo. Babyeyi bandu bagasanze Kinyinya batsinda n'ahandi. Abaturuka Induba, mwashyiriweho imodoka izana abanyeshuri ku kigo. Nimwandikisha abana hakiri kare kuko imyanya isigaye ari mbarwa. Duherereye mu murenge wa Nduba muri centre ya Gasanze, hari iranga kuko duteganya n'inyubako nk'ikoreramo sako. Ariko wivunika amagara ku 0789 8979 cyangwa 0783 5246. Yes, ni nyuma tuvuye kumukwamamariza abadutumye. Reka nshimire cyane mwe mwese mukomeje kutugaragariza yuko turi kumwe 5 kuri 5. Ariko noneho nababwiraga yuko ndi buze kugaruka ntari njyenyine, ndinda nibiza gukunda ko tubona mugenzi wacu ku buhanga bw'ibyuma. Ariko ndabona ku buhanga bw'ibyuma batwereka yuko yabonetse. Jacques, turi kumwe? Yego, turi kumwe 5 kwa 5 gana Jean Paul. Umeze neza? Noneho iki gicamunsi kigufashe gute? Tumeze neza cyane, umpamagaye izuba rimeze nabi, sinzi ukuntu ngenya. Bandebye bamwe muri ba bakire bakuriye ayabo, tujya neza nanjye barayugamishira izuba kugira ngo tubashe kuganira, nubwo ari ku gicamunsi ariko izuba urabona ko ritatworoheje. Ntabwo riboroheye. Ubundi tuzi ko muba mwifitiye amahumbezi yo ku kiyaga cya Kivu. Aho nushaka kuvuga ngo ndi muri Nengo Eden Park. Ukabura bamamaje. Ari ikindi nongeyeho? Ntacyo ariko ushatse wanacyongeraho, ushatse wanacyongeraho bakajya bamenya yuko natwe dukeneye n'abafatanyabikorwa. Yego rwose, ndi ku kiyaga cya Kivu mu nkengero ubwo mu mujyi wa Rubavu, abazi neza mu mujyi wa Rubavu ugikata uri kwerekeza hepfo Brasil. Ubwo ndahantu munsi y'umusozi witwa Nengo. Ndahabona. Hejuru kuri uwo musozi rero hari n'imbunda ngo y'Ababiligi. Y'Abadage? Y'Abadage. Kuko hariya nigeze kuhakorera ikiganiro cya Tembera u Rwanda. Garagaza ahantu hari umusaraba muremure, iyo mbunda yakoreshwaga n'Abadage barwanye mu ntambara ya mbere y'isi yose. Yego, amakuru mfite kuri iyo mbunda ngo ni uko yadefandaga umujyi wa Rubavu, Ababiligi bari bari muri Congo kugira ngo bataza mu Rwanda. Yego, aho ngaho rwose ntago ayo makuru abusanye nayo baduhaye natwe.
Uko niyo hageze usanga hari ibisigaratongo by'indaki abo bagabo bakoreragamo. Yego. Ubwo nenkura nyikubwira aho ndi. Ubwo rero ndahantu muri Nengo Eden Park, ubwo ni hotel birumvikana. Yiswe Nengo. Yitiriwe Nengo. Yitiriwe umusozi wa Nengo. Ayabwa ati ni Nengo Eden Park Hotel nanone iri ku rwego mpuzamahanga birumvikana yakira Abanyarwanda n'abanyamahanga bakeneye serivisi ubwo nababwira iki nabagende bafata isambaza bazirisha amafi. Yego kabisa. Ubwo nabo bamenye yuko mu kiganiro The Travel Time by'umwihariko akaba ari n'ikiganiro gitambuka kuri BTN TV bakaba bari gutumira tukabasura tukamenya ese Nengo koko ni Nengo. Tugomba kumenya niba ari Nengo. Noneho n'akandi kantu ka Eden tukamenya ko koko ari muri Eden. Niyo ari Eden ya Adamu na Eva. Ari amahumbezi. Cyane cyane. Mukanya rero munsi ya make cyangwa se mu byo ruvuzeho mu ngingo nkuru nkuru nabonye ugaruka ku makuru agenda avugwa hirya no hino nabonye uvuga no ku makuru avugwa ku butaka bw'Ubushinwa mu mujyi wa Beijing. Navuze ko mukanya mu masaha make ashize Perezida Kagame yari yasesekaye mu gihugu cy'Ubushinwa. Yego, muri aka kanya yamaze gusesekara ku butaka bw'iki gihugu cy'Ubushinwa aho ari mu mujyi wa Beijing. Rero wagiye kwifatanya n'abandi bakuru b'ibihugu ndetse na za guverinoma baturutse mu kuri uyu mugabane wa Afurika aho basanzwe bagirana ibiganiro cyangwa se ihuriro bakaganira n'iki gihugu cy'Ubushinwa. Ihuriro risanzwe riba mu myaka itatu. Wari wabimenye se? Narimaze kubibwiraho abanyarwanda. Ahubwo noneho nagira ngo dufashe nanone usimbuke gatoya tugerere kuri iriya nama nanone yavuyemo ku itariki ya mbere dore ko aje mu Bushinwa avuye muri Indonesia. Muri Indonesia ho hari icyo waba warakuruye ngo umenye icyo byaba Indonesia na Afurika bihuriyeho muri rusange. Yego, ageze rero mu Bushinwa avuye muri Indonesia aho nanone yari ari mu nama yahuje umugabane wa Afurika ndetse n'iki gihugu cya Indonesia. Icyaganirwagaho rero yego ni ku nshuro ya kabiri iki gihugu cya Indonesia gihuye n'umugabane wa Afurika mu biganiro bigamije kubaka ubufatanye. Ubwo iyo wumvise ngo wende Indonesia na Afurika uhite wumva n'ubucuruzi. Uriya ibihugu mu bubanyi n'amahanga bagira ibintu byinshi harimo ibijyanye n'umutekano diplomasi. Ariko kandi nanone ikintu cya mbere baba bashyize imbere ni inyungu z'ubucuruzi. Yego, inyungu z'ubucuruzi ari nacyo gituma nanone habaho izi nama kugira ngo hanozwe imikoranire y'ibihugu byombi cyangwa se y'ibihugu biba bihuriye muri iryo huriro cyangwa se muri uwo muryango. Icyo bifasha igihugu rero hariya wari n'umwanya mwiza w'abakuru b'ibihugu twe kuvuga wenda Perezida Paul Kagame gusa n'abandi bagize amahirwe yo kwitabira iyi nama babasha gusangira ubunararibonye bafite bujye butandukanye mu kurebera hamwe icyateza imbere abaturage b'ibihugu babereye abayobozi. Ahangaha ndeba kuri ino nkuru nabonye ko na PSF nayo yari yagize yari yitabiriye. Oye, abikorera ni ngombwa. Ni ngombwa ko bagenda nabo bakareba n'icyo niba hari icyo barusha bo bagiye kuganira nabo. Ariko kandi nabo niba hari icyo babarusha babigireho kuko mu buzima urabizi ni ugukinirana. Noneho muri business ho biba ari ibindi. Kuba ko ari business ibyo ukora ubihumwe akagufasha kubigeza ku wundi bikaguha amafaranga menshi. Kuko nanone mu Kinyarwanda baravuga ngo akanyoni katagurutse ntikamenye iyo bweze ntikamenye iyo bweze. Bivuze ngo rero ba PSF cyangwa se aba bantu bikorera byari ngombwa ko nabo bitabira iyi nama kugira ngo bamenye icyo bagomba gukora n'ibyo bagomba kunoza mu mikorere yabo ndetse banunguke n'andi masoko. Kuko buriya muri izi nama umushoramari wagiye neza cyangwa se rwiyemezamirimo wagiye neza akurayo linki akurayo linki ibyo yakoraga agatangira kubyohereza mu bo yahuriye nabo muri iyo nama.
ari nacyo gituma nanone tuvuga ngo ni byiza ko buri mahirwe umuntu abonye muri business by'umwihariko bino biri international urabona dufate n'urugero niba mu Rwanda duharanira guteza imbere ibikorerwa imbere mu gihugu niba tugize amahirwe noneho bya bintu tukaba twabikoze tukabyohereza hanze birazamura ubukungu yego muri kwa kuzamura ubukungu rero n'umuturage wa wundi wo hasi ukora ya mirimo igi unibari wari umukozi wo mu ruganda arahembwa neza nahembwa neza aragira ubuzima bwiza kuko umuryango we urabasha kubaho neza arabona amafaranga yo kwishyura abana bagiye ku ishuri wa mwana nava ku ishuri n'uzahindukira nanone abe yaba n'umuyobozi wa cya kigo wa mubyeyi wenda yakoreragamo akazi gaciriritse urumva akantu kaba karimo ariko ndimo ndakumva uburyo gatambitsemo karugonda ihene karahari urumva noneho muri kwa kundi bya bintu bari kohereza nibyo navugaga ku nyungu abaturage babibonamo biraza gutanga n'isoko ku musaruro abaturage bafite dufate niba wenda bagiye kohereza wenda ikawa mu Rwanda tugira ikawa tugira icyayi yego niba bigiye kujya hanze nubwo dusanzwe tubyohereza hanze ariko kandi niba none wabonetse irindi soko wa muturage wahinze ikawa agahinga icyayi biraza kumugiraho umusaruro ndetse anasabwe guhinga ikindi cyayi cyinshi kugira ngo babashe guhaza isoko yego niba ari ibirayi buriya mu Rwanda tugira ibirayi nabyo bijya ku isoko mpuzamahanga yego niba umuhinzi yahinze ibirayi rero bikajya kugurishirizwa hanze bakamwishyura mu madorari batamuhaye mu manyarwanda urumva ni akantu keza niba yari azi ngo yindi kiro cy'ibirayi umunsi baramuha 500 ariko akabona umuntu umuha 800 cyangwa kubera ko byagiye mu madorari wenda yajya kuvunjisha ugasanga wenda bihagaze kuri 800 biba ari byiza ni bya bindi byo kuvuga ngo gucuruza uhagaze bataguca nubwo ngo ibi biza gutuma wa muturage dufate twagiye tubona ibibazo byinshi bigiye bitandukanye abahinzi bagiye bahura nabyo ugasanga wenda aguze imbuto ihenze muri kwa kugura imbuto ihenze igihe cyo kujya kweza ugasanga wenda umusaruro ni mwinshi ntabwo ari bubashe kubona isoko bigatuma wa musaruro umupfira ubusa bikamuviramo n'ibihombo kuko mu guhinga yaguze imbuto imuhenze agura imiti ashyiramo abakozi wenda n'ubutaka yahinzeho si ubwe yarabukodesheje bigatuma ajya muri risike y'igihombo bishobora no gutuma noneho n'igihe gikurikiyeho atabasha kongera gusubira muri ya bizinesi ariko noneho abashoramari nibo bagiye bakajya hanze bakajya amahirwe bakabona ba bantu bagomba gukorana nabo bagateza imbere ubucuruzi bwabo wa muturage nawe azagira profi kuko wa musaruro twe tuvuze w'ubuhinzi uzabona isoko nubona isoko rero wa muturage wahinze akunguka bizaza kumufasha no kongera kunoza ibyo yakoraga niba yahingaga akoresheje intoki cyangwa se abakozi basanzwe azakoresha imashini niba yakoreshaga imashini imwe azongeraho indi mashini uko ni nako bizatanga akazi ku bandi baturage wenda niba ari n'abandi badafite akazi kuko nanone hari urubyiruko cyangwa se abandi bantu bakozi badafite akazi yego ibyo bizaza gutanga akazi kuri ba baturage bivuze ngo ni ingenzi cyangwa se ni iby'agaciro kubona bikorera nabo bitabira inama mpuzamahanga by'umwihariko nk'iyingiyi yahuje umugabane wa Afurika na Indonesia noneho reka wenda tugaruke nubwo tutarimo kwamamariza PSF nk'ubu ngubu hagiye kuba imurikagurisha rizabera muri Sudani y'Epfo ibi ngibi ndabigarukaho bitewe n'uko natwe ikinyamakuru cyacu cyatumiwe cyangwa se cyagiye ku rutonde rw'abagomba kwitabira icyo bita S Media 9 akadomo rwa ni ikinyamakuru cyandikira kuri murandasi kuba habaho amamurikagurisha yo hanze byo bisobanuye iki ku banyarwanda baba bayitabiriye cyangwa se ku banyamahanga bitabira amamurikagurisha dore ko no mu Rwanda ariyo navuga ko ari cyo gihe turimo kijyanye no kumurika ibikorerwa mu Rwanda ndetse n'abanyamahanga bakaza kumurika ibyabo ubundi uvuze kumurika egari kugaragaza ibyo ukora kumurika yego ni ugufata ibintu nyine ukabigaragariza abantu batabizi cyangwa se n'ubizi ariko wari ubifiteho amakuru atari yo akabasha gusobanukirwa mwe muri kagurisha rero ikigambiriwe cyangwa se kiba kigamijwe ntabwo ari ukugira ngo wa muntu agende acuruze ngo agende acuruze byinshi
yego bibaye byo agacuza byinshi byaba ari amahirwe biba byiza cyane biba byiza cyane ariko aramutse atanagurishije byinshi harimo inyungu nini ikomeye cyane uti inyungu irimo ni iyihe cyangwa se inyungu zirimo ni izihe kuba wa muntu yabashije kwatindinga ivurikagurisha riri ku rwego mpuzamahanga yego byavuye ku banyarwanda abanyarwanda na n'ubundi turi imbere mu gihugu dusanzwe tubibona na bya bintu wenda ni nabyo dukoresha ariko noneho kuba yitabiriye imurikagurisha mpuzamahanga biraza gutuma na ba banyamahanga batagize amahirwe yo kugera mu Rwanda babasha kubibona yego nibagera iwabo rero bakagira amahirwe akaba ari undi mugenzi wabo waje mu Rwanda bazamuga tutuzanira ibi bintu twabonye ari byiza ubwo ni uburyo bumwe ikindi wa muntu kuko ko abantu babimenye ariko ntabwo yagurishije ariko abantu babimenye nyuma yo bazambwira ati ariko ko dukeneye za produits zawe twazibona dute yego iyo ni contact yabayeho kubera bya muri kagurisha mpuzamahanga iki muri kagurisha mpuzamahanga rivuze rero ku banyarwanda cyangwa se n'u Rwanda muri rusange ni wa mwanya mwiza wo kugaragaza bya byiza bikorerwa mu Rwanda ndetse no gushaka nanone ya mirimo mpuzamahanga kuko ushobora kujya muri expo ntabwo wagenda ntabyo ufite uri bumurike ariko wagize amahirwe yo kujyayo yego wanaguye imipaka uhuye na bagenzi bawe unamenye wenda amahirwe ari muri icyo gihugu icyo gihe ushobora kujya amahirwe ugasanga bakeneye umukozi ufite ubumenyi bo badafite yego akazi urakabonye kandi baraguhemba neza yego ugenda ukoresha ubumenyi bwawe ugenda ukore ariko kandi mvuge kano kantu wibuke ko u Rwanda ari cyo gihugu cyakubyaye wongere ugaruka uteze imbere urwakubyaye imurikagurisha mpuzamahanga rero icyo rivuze nanone nk'uko mbivuga ni wa mwanya wo gufata iby'umunyarwanda yakoraga bikagira noneho ku rwego mpuzamahanga biba byavuye kuri rwa rwego dufate niba ufite uruganda rutunganya wenda ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi hashabishwa kuba ari inyama amafi runaka cyangwa se amata tugafata amata ukayongerera agaciro icyo gihe noneho ubwo urumva business yawe ntabwo ikiri ya yindi yo kuba ngo yakorerwaga wenda mu karere ka Nyagatare kadufate Nyagatare niho hantu haba amata cyane yego dore ko hano hatwa uruganda rukora amata y'ifu yego urumva byavuye ku rwego rwo kuvuga ngo ni amata akorerwa Nyagatare biva ku rwego rw'igihugu bigera ku rwego mpuzamahanga yego aho rero urumva ko uretse no kuvuga ngo byageze ku rwego mpuzamahanga ni n'ishema ku gihugu kuko bya bintu byagiye biriho idarapo ry'igihugu made in Rwanda ugasanga nano bya bintu bikorerwa hano imbere mu gihugu byageze kuri international level ese nk'ubu ngubu wenda tuvuge ko tuzajya kumurika wenda nka nk'ikitangazamakuru uba wumva abikorera abandi basigaye mu Rwanda nk'izo wenda za hoteli nk'iyo ngiyo wicayemo Nengo Eden Hotel nimba ari ntibeshye bongera akantu ka park Nengo Eden Park Nengo Eden Park kuki baba batatwegera ngo njye nkurura nishyira hanini batatwegera ngo tujyane ubutumwa bwiza bwo mu Rwanda tubujyane niyo mu mahanga nabo byibuze badufacilitating umuntu ashobora kukubwira ati ndakugurira itike y'indege ndagira gutya ariko byibuze hakagira reconnaissance yakora wowe ubona abikorera bo mu Rwanda bahagacira ikintu cyo kwamamaza iby'iwabo uwo ni umukoro numukoro hari bamwe mu bikorera bigaragara ko bamaze kumva agaciro ko kugaragaza ibyo bakora babimenyekanisha bifashisha social media ari X ari Instagram YouTube ndetse n'ibitangazamakuru bitandukanye hari umugabo umwe hano mu Rwanda ariko ntari buvuge yego yego asanzwe yamamaza cyane design kigo dukorera duhuriyemo BTN nacyo kiramwamamaza ariko ntabwo muvuze niwe uzi ikintu cya marketing kugeza ubwo yemera akaba ati ngewe ndakamura aka karere ngiye kuzanamo utuntu dushyirwamo imyanda yego ariko agashyiraho brand marke yiwe
ibyo akora ugasangara akantu yashizeho ukabigaragaza. Yego. Nubwo bivuze iki? Wa muntu ufite akantu k'agacupa, wa muntu umaze kujya kabiswi, akeneye kuza gushyiraho ari ahantu kugira ngo ataza guteza umwanda, kuko mu Rwanda twimakaje umuco w'isuku, araza kureba iyo produwi niba ari ji, niba ari umugati, niba ari iki, arabimenye nubwo yaratazi ko wenda icyo kintu kiriho. Yego. Ariko aramenye ko ari ji. Yego. Yitwa wenda ji. Yego. Nagira mu rugo cyangwa se niba afite amafaranga akagira ahantu iyo ji iri, arayigura avuga ati nangire kanumva uko imeze. Uko imeze. Yego. Nimuryohera, araza kuba ambasaderi w'abandi batazi iyo produwi. Yego. Bituma ya produwi imenywa na benshi. Umuntu umwe usanga wenda yimenye ayishyize mu bandi bantu nka batanu nabo barayimenye. Yego. Icyo nashakaga kuvuga ni iki rero? Hari bamwe muri ba rwiyemezamirimo bamaze kumenya no kwisobanukirwa, bamenya ko ari ngombwa ko bagaragaza ibyo bakora mu buryo bugiye butandukanye. Bakwifashisha itangazamakuru, bakwifashisha ibikoresho babona hafi aho, ariko bishobora gutuma hari umuntu umenya amakuru y'ibyo bakora. Byibuze bakamenya ngo njyewe Jay nkora ibi n'ibi, bigenda gutya, bigenda gutya, bakagerageza kugaragaza. Njye mba mbona nimba tuvuge n'urugero tugiye hanze y'u Rwanda, bizi ko wenda hari igihe sometimes mba ndi hanze y'u Rwanda, wenda nagiye no mu biganiro mu by'ikigo nkorera, ariko none ahanini nkavuga nti kubera iki ababikorera bo mu Rwanda batavuga bati genda udushakire andi maboko hanze y'u Rwanda? Nibaza nimba ari yo hoteli baje kurarira ubavu baze barara ahangaha, nimba ari mu burasirazuba bamenye ngo bararara ahangaha, nimba bageze muri Kigali bakamenya ngo bararara, bivuze ngo ugafata za mpande zombi ku buryo noneho u Rwanda babanyamahanga twasuye baza baruzi. Nibyo nkubwira, buriya njya nkunda ikigo cyangwa se produit ya RDB ya Visit Rwanda. Visit Rwanda. Nejo ni nabonye na Eritrea nabo bashyizeho gahunda ya Visit Eritrea, bagashyishyiye ku Rwanda, barebye ku Rwanda iyo gahunda ya Visit Rwanda, nabo baravuga bati reka dushyireho gahunda ya Visit Eritrea. Icyo rero Visit Rwanda ifasha abikorera cyane cyane mu bijyanye n'ubukerarugendo ni nacyo, n'abandi bantu bafite amahoteli ndetse n'abandi bantu bakora amaproduwi agiye atandukanye bagakwiye guharanira. Yego. Visit Rwanda, waba uri umuntu ukora wenda ubukerarugendo bushingiye ku mateka n'umuco, waba uri umuntu ukorera ku musozi runaka, Visit Rwanda yo urumva niyo yafashe umushinga mugari, ndavuga ati Visit Rwanda. Ubwo bivuze ngo ba bantu iyo bagize amahirwe yenda bakabona abanyamahanga baje gusura u Rwanda, bakaza no gusura n'iza produwi bakora, bituma nabo babyungukiramo. Iyo tuvuze ngo Visit Rwanda, abantu benshi bashobora guhita bumva ni ukujya gusura ingagi, ni ukujya gusura ibirunga, ni ukujya mu Kagera, ni ukujya hehe, bya bintu bisanzwe yenda biri big. Oya, bariya abantu iyo baje bakeneye izindi serivisi zijyanye n'ubukerarugendo. Wambwiye ko ari ikiganiro kiri travel. The travel time. Uzi neza icyo bita wenda scenic wall? Yego. Kwa kundi umuntu ashobora kuba wenda ari nko mu nkengero za parike y'ibirunga, ariko atazamutse. Yego. Akagenda mu nkengero. Hariya amafaranga ajya mu maboko y'abaturage, hari icyo twita CBTs. Yego. Bari abantu baba bafite amasibitiz cyangwa se bari abantu baba barishyize hamwe bagakora akantu navuga ko kugaragaza ibyo bakora cyangwa se gashingiye ku bukerarugendo, babona amafaranga birabatunga. Kuko dufate niba abantu baje wenda bagakora iyo scenic wall, abandi bakaza wenda bakajya muri nabonye n'indi produit bakora ariko ntabivuga abaribo bayikora, icyo bita local beer blowly, uburyo abantu benga, ni gute urwarwa rukorwa, ni gute umusururu ikigage gikorwa, abazungu bakaza bakava mu mahanga muri ya gahunda ya Visit Rwanda, yego, bakaza
bakajya kureba ukuntu bahinga urutoki, umuntu agafata insina akamwigisha ukuntu batera insina, nyuma y'insina yeze ukuntu basarura, ubwo baba biteguye bakamujyana ahandi hantu hari igitoki cyeze bagasarura, bakajya kumwereka urwina bine mu rwina bataraguta ibitoki, nyuma yo gutara hakurikiraho iki ni ugukama, nyuma yo iyo gukama abahe guhogera then after bakamuha ya produit finale ari wo mutobe cyangwa se urwarwa. Yego. Ayo ni amafaranga umuturage yinjije binyuze muri gahunda leta yashyizeho ya visit Rwanda. Yego. Aba bantu rero nabo bikorera bagakwiye kumva ko igihe cyose ari ngombwa kubagaragaza ibyo bakora bakabikora batagamije kuba ngo twebwe ubwacu twigaragaze, ahubwo bagaragaza n'ibindi bikorwa bya bagenzi babo. Uwo mutima bakawugira. Yeah. Jacques niba mfite hoteli nk'amani nkaba nagize amahirwe yo kujya muri ya expo twe turiho. Aba ni abanyabantu b'abanyamahanga kubabwani, nyamara buriya ugeze muri East Africa buriya hari ibihugu byinshi duhana imbibi, ariko uramutse ugeze mu Rwanda wajyama neza ugasinzira ukaruhuka ukabona buri kimwe cyose. Ati nubwo nanjye mfite hoteli ariko hari n'abandi bantu banjye bafite izindi ku buryo buri kimwe cyose ukenera ukibona kandi twese tugenda twunganirana, biba byiza kuko wa muntu azaza agiye hahandi niba utakize amahirwe yuko ari wawe azajya kurara ku muturanyi wawe muri hoteli, umuntu mufatanye mukora ibintu bimwe kandi igihugu nacyo ubwacyo kizaba cyinjije azunguka. Ubundi icyo twagakwiye guharanira, twagakwiye guharanira ko igihugu gitera imbere kuruta uko twebwe ubwacu dutera imbere. Kuko iterambere cyo iterambere ry'umuturage ridafitiye igihugu akamaro ntacyo rimaze. Yego. Ni nka bya bindi bibiri bivuga ngo naguhaye itaranu ariko ntiwayikoresha, bamwe bararipfundikira cyane. Ni bya bindi byo kuvuga ngo umuntu wenda ari muri bibiliya n'ubundi hari amagambo abamo y'ubwenge, umuntu ngo yagiye gukorera mu gihugu cy'amahanga agiye gukorerayo akazajya akora business ze azikorera, niba baguhaye miliyoni wenda y'amadolari ugura ikibanza, baguhaye indi miliyoni y'amadolari urubatse, rero n'igihe kiragera uwo muntu aramuga ngo taha ntaraza kubyakurikiyeho reka mpite nza no ku wundi muntu kuko ni urugero rumwe. Undi nawe arakora amafaranga bamuhembye akajya ajya kuyabitsa mu gihugu cy'iwabo. Yego. Noneho igihe kiragira ba bantu bombi urabwa ngo cyo ni mugende, wa muntu wajya kubitsa mu gihugu cy'iwabo nta kintu yari agifite muri icyo gihugu, wa muntu rero wagenda gukorera business aho niwe ari ubworozi niwe ari ukubaka amazu meza akabikorera muri icyo gihugu kitari iwabo, baramubwiye ati nawe taha. Umuntu aragenda afata inzu ashaka abaguzi agira ate n'inka arashorera, bamubwiye ati rero ari amafaranga ari iyo mitungo yose nta na kimwe wemerewe gukura ahangaha, yageze ku mupaka kuri ubu butaka. Yego, yageze ku mupaka baramubwiye bati uragenda uko washi nta kintu uri bujyane. Umuntu uko yahuye n'uruva gusenya muvandi, urumva numva gusenya none wa wundi we wabikoze abika mu gihugu cy'iwabo, iterambere iwabo gihe ryarateye imbere, niba ari iki niba ari imihanda yarakozwe niba ari inganda yarubatse abantu babonye akazi, yagiye ntacyo afite ariko ibintu bye kirabibitse mu gihugu cyabo. Yego. Wenda iryo somo barigiranyaga no muri bibiliya ngo aho abantu bakora babika ngo mu isi ngo ariko igihe kikagira ngo abandi babika mu ijuru, nubwo nabyemera kuko nabo baba bakuvuga ngo kora ubika ubwami bwo mu ijuru, barakwaka amafaranga ngo uzayasanga mu ijuru, kandi mu ijuru nta mafaranga tuzasanga. Iryo juru risaba amafaranga ko ari byo, wenda nshimira nyakubahwa Paul Kagame perezida w'u Rwanda, ayo mafaranga iryo juru nzarigura nawe umbwire ubundi se ni gute ni gute imana wagura nayo, imana ni mugura kuko uguze nayo yaguhenda muvandi yaguhenda
Aha, rero twagarutse ku bintu byinshi, reka tureke kwa wenda twavuze ku Rwanda buryo uvuga ku gihugu cyawe biraryoha cyane. Reka twigarukire noneho n'ubundi ntaho biri buze kugira tugiye kugaruka ku bijyanye noneho n'umutekano w'u Rwanda muri rusange. Aha ngaha Jean Paul gato yego twari turi ku yangingo perezida yitabiriyemo inama muri China muri Beijing mu Bushinwa avuye muri Indonesia biza guhera kuri Indonesia biza gutuma tugera kuri ibyo bitekerezo mu kanya tuvuyeho ariko tukiranga nka muri Indonesia muri inama ntabwo ari Excellence Paul Kagame gusa uri buze kwitabira iyi nama y'abakuru b'ibihugu ariko hari n'abandi bamaze kuhagera twavuga nka Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ubwo rwose bo nange naye nabagarutseho ubwo tutari twakavuganye yego hari aba president benshi bagerageje kwitabira yewe harimo aba Madagascar aba Libya uriya ushinzwe Libya benshi yego Senegal ese ubona wowe inyungu ya Afrika n'Ubushinwa wena mu magambo make tuhita twataka kubijyanye ni na gahunda y'umutekano dore ko n'abantu baba bayikurikira cyane ubona inyungu Afrika ifite ku Bushinwa ari iyi inyungu zo zirahari ariko navuga ko nanone n'abashinwa bafite inyungu nini ku mugabane wa Afrika yego kuko Afrika ni wo mugabane ufite ubutunzi ni nacyo gituma buriya tuzagenda tubona nk'ibibazo by'umutekano muke mu bihugu bimwe na bimwe bifitemo wa mutungo kamere mu butaka kuko nanone by'ibihugu by'Iburayi bizifuza cyangwa se byo muri Aziya bizifuza kuza kuwutwara ariko icyo nonee nshatse kuvuga ni kimwe Ubushinwa na Afurika basanzwe bafitanye imikoranire ikomeye cyane mu bijyanye n'ubucuruzi yego uzabona ibikoresho byinshi mu Rwanda ari mashini ari telefone ari iki made in China byo nyine bivuze iki bivuze ko Afurika ibikoresho byinshi ikoresha by'ikoranabuhanga yego bikorerwa hehe mu Bushinwa urwo ni urugero rwiza rero rw'imikoranire hagati ya Afurika n'Ubushinwa mu bijyanye n'ubucuruzi ibyo si byo gusa hari n'ibindi bikorwa bigenda bikorwa haba mu bijyanye n'umutekano haba mu bijyanye na politike usanga Ubushinwa na Afurika ari on touch bari kumwe baregeranye cyane yego ba communica bya hafi cyangwa se nange kuvuga ngo batumanaho navuga ko bahorana barahorana cyane yego rero kuba n'inzi n'amazina ku rwabo urumva zigahubundi umwaka umwe mu myaka itatu irazikabirawe muri Afurika muyindi myaka itatu ikurikiyeho ikazabira mu Bushinwa dore ko hari inama igiba mu myaka itatu ari naho nabonye muri 2022 yarabaye ahanini hifashishijwe ikoranabuhanga yego icyo gihe yari kubera muri Senegal yego i Dakar yego rero kubera ibibazo bya COVID-19 kiragiye byari bihari habaye impungenge nyinshi no gutinya ubwiyongere bwa kiriya cyorezo dore ko cyari gikomeye cyane muri biriya bihe bamwe mu bakuru b'ibihugu rero urumva gufata initiative yo kujya muri Senegal kandi tuzi n'ukuntu icyorezo cya COVID-19 cyakwirakwiraga cyane muri kiriya gihe nibyo byatumye rero baza kuyikora bifashishije ikoranabuhanga ariko kuri inshuro ntibifashishije ikoranabuhanga ahubwo bagiye guhura imbona nkubone none hari amafoto nahoze mbona uyihangane gato hari amafoto nahoze mbona sinzi wowe niba wayabonye wabonye aba bana b'Abashinwa nituvuga abana bumva abana hari igihe tuvuga abana bagahita wenda bumva ari nk'aba bakobwa bari mu kigero nyine hagati y'imyaka 23 cyangwa se na 30 gutyo ni abana bato bafite amadarapo y'Ubushinwa ndetse n'ay'u Rwanda babibonye
Nabonye ariko hano wenda ndabona ku buhanga bw'ibyuma baduhaye ifoto ya perezida ubwo yari ari mu Bushinwa, ariko hari abana bato nabonye benshi kabisa bambaye neza, yego, amakanzu y'imyeru n'abahungu nabo bambaye, ndabonamo n'abahungu wenda ku buhanga bw'ibyuma nuko bitabashoboke ngo baze kubyereka abadukurikiye. Ni ifoto wenda tugiye gusorezaho, ifoto navuga ko ari ifoto nziza cyane. Baranye ku buhanga bw'ibyuma baranyereka ko ifoto bagiye kuyibona, uravuga uti ni ibintu byiza cyane. Ni ifoto nziza cyane, ubona abana b'Abashinwa bafashe idrapo ry'u Rwanda, abandi bafashe idrapo ry'igihugu cy'Ubushinwa, bivuze ko ari ikintu cyiza. Urabona ko ni ubudasa, ubundi akantu k'ubudasa ni nkamenyereye mu Banyarwanda, aho ubona bakora ibikorwa by'indashyikirwa cyangwa se bitewe n'ibanga Abanyarwanda tugendana, yego, mu buryo bumwe mu buryo bundi, ariko aba nabo baradukosoye baratwemeje. Yego, abantu baratwemeje nabo baratwemeje, ubareba bafite ni utwana tw'udukobwa twambaye ntuza za move, bambaye aba bambaye utuntu tw'utumove n'abahungu. Abakobwa bambaye amakanzu y'imyeru ariko ari kujya kuba amakanzu ka move, n'utundi tuntu tw'udupira cyangwa se udukoti duto duto, yego, ari kubona ko ari ibintu byiza cyane, yego. Yego, wenda tuve kuri iyi ngingo tuze kwerekeza ku zindi ngingo zigiye zitandukanye, turebe ku bijyanye n'umutekano, turebe aho abatanu bari ku ruhembe muri FDLR ari nayo nkuru nyamukuru twagendeyeho kuri uno kuri kino gicamunsi. Ni inkuru yasohotse kuri uyu munsi ku isaha y'isaa 27:27 nibwo iyi nkuru yari igeze ku muyoboro wa internet. Ni inkuru rero igira iti ni umutwe witwaje intwaro cyangwa se FDLR ni umutwe witwaje intwaro washinzwe n'abanyarwanda barimo abahoze mu ngabo zatsinzwe XFAR n'Interahamwe, abanyapolitike n'abandi biganjemo abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Yego. Ajake rero baravuga ngo mu birinduro uno mutwe ukoreramo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ukorana n'ingabo z'igihugu ndetse n'abanyekongo bahuje umugambi w'ingengabitekerezo cyangwa se umugambi ushingiye ku rwango rushingiye ku moko. Uyu mutwe rero nanone ngo umaze imyaka irenga 20 ugenzura bimwe mu bice byo mu burasirazuba by'umwihariko mu ntara ya Kivu ya ruguru, ufite inzego zubakitse muri politike ndetse n'igisirikare. Umuyobozi wawo rero mu rwego rwa politike niwe ufatwa nk'umukuru. Rero ngo nyuma yo gusoma no gusesengura inyandiko zitandukanye zizewe kandi zifite amakuru agezweho kuri uyu mutwe wa FDLR, ahangaha umunyamakuru rwose yafashe ikaramu arandika arashishimura aho tugiye kubagezaho bano basirikare batanu ibyabo byagiye ku gasozi. Yego Jean Paul, ubundi njye mbona leta ya Tshisekedi cyangwa se leta ya Kinshasa y'Ikinshasa yagakwiye guhagurukira iki kibazo cyo gukorana n'aba bantu basize bakoze amarurirwa mu Rwanda bakijandika ibikorwa bibi, bakaza bagacura umugambi bakanawushyira mu bikorwa ujyanye no kwica abanyarwanda bagenzi babo babahora uko bavutse. Jenoside barayitegura, baba bayishyize mu bikorwa mu 1994. Uyu mutwe wa FDLR rero wasize ukoze Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda 1994, kugeza uyu munota bagakwiye bo ubwabo kwicara bakinenga ku bibi bakoze. Ugira ngo se barabyemera ko bumva ko bari mu kuri? Oya, uzanabona bakoresha imvugo nyinshi zigiye zitandukanye zigamije gufobya, ariko abanyarwanda uyu munsi barahumutse, nabo bazagenda bagaragaza ukuri kandi ukuri kuratsinda igihe cyose. Yego,
ikinyoma gica muziko kigasha ariko ukuri ko ukomeza kuguma ari ukuri ntigushya. Rero ku ruhembe hariho generali witwa generali Iyamuremye Gaston, sinzi nimba ino nkuru we waba wari wayibonye ngo tuyigendaneho neza. Ego nahoze ninyuza mama sa nubwo wende mu gihe kitashobokeye kugira ngo nyanarize cyane bitewe n'ibyo narindimo. Ariko nanone kandi tugendeye ku mateka dufite ndetse nibyo tugenda dukurikira kuri abo bagabo, navuga ko nta gitangaza kibirimo cyangwa se kuba twanayigendanamo tugenda tuyivugaho ingingo ku yindi. Uyu nguyu noneho ngo generali Iyamuremye, kugira ngo byumve neza ko bano bagabo bafite uburyo bari bafite amayeri, ariko nyine ino nkuru iboneka ku gihe akadomo.com, ibyabo nyine niyo mpamvu twavuze ko byagiye ku gasozi kuko byose twabimenye. Uyu Iyamuremye ubundi ngo yari azwi ku yandi mazina arimo Byiringiro Victor, Michel Byiringiro na Rumuri, sibyo? Uyu rero niwe muyobozi w'agateganyo wa FDLR ku rwego rwa politike, akaba ari nawe perezida w'uyu mutwe nk'uko byemezwa na raporo y'impuguke za Roni yasohotse muri Kamena 2024. No nkuri ikomeza igira iti, yavukiye muri segiteri muko komine Nyakinama, ni muri prefegitura ya Ruhengeri, ahanga havuka mu 1948. Ubu rero ni mu murenge wa Muko, ni mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Yego. Uyu rero Iyamuremye yize amashuri yisumbuye muri College Saint André i Kigali, wumve ko banize, ajya mu masomo ya gisirikare mu ishuri rikuru rya gisirikare SM, yaje kuyobora kampani mu kigo cya gisirikare cya Kigali ubwo jenoside yakorerwaga abatutsi mu 1994. Iyamuremye yari afite ipeti rya majoro muri ex-FAR, ni umwe mu basirikare bahungiye mu nkambi ya Mugunga ubwo jenoside yahagarikwaga, ndetse yabaye komanda wungirije wa brigade ya gatanu muri divizio ya kabiri ya ex-FAR yahungiye muri aka gace ko mu burengerazuba bwa Goma. Rero ngo mbere yo kuba perezida wa FDLR, Iyamuremye yabanje kuba vice perezida wa mbere w'uyu mutwe yungiriza mu Rwanashyaka Inyansi wapfiriye mu Budage muri 2019. Jean Paul, wenda ndajya ngo tuze tugaruke ku gace yavukiyemo mu cyahoze ari prefecture ya Ruhengeri. Yego. Uyu mugabo yavukiye ubwo abazi Musanze, ukigera mu mujyi wa Musanze, yego, uramanuka ujya ku ishuri rikuru rya gisirikare ahazwi nko ku kademi, ubwo aho niwo mu murenge wa Muko, ni naho yavukiye. Ubwo hepfo uyu murenge wa Muko uhana imbibi na Nkotsi, ahantu mujya mwumva cyangwa se abantu bagenda mwumva bavuga ngo Nkotsi na Bikara, yego, naho ngaho aho hepfo n'umurenge uhana imbibi n'umurenge wa Rwaza, hirya aho ari umurenge wa Muhoza. Ubwo Muhoza uki uni hano mu mujyi wa Musanze, ubwo uva muri Muhoza mu mujyi uhita umanukira muri Muko. Nanone kandi Muko uwo murenge uyu mugabo avukamo ukaba uhana imbibi n'umurenge wa Kimonyi ndetse na Busoko. Mukanya warumbwiye ngo yarize ati gasuzi ngo iyo tuvuze ngo jenoside yarateguwe, ukeka ko yateguwe kandi igashyirwa mu bikorwa n'abantu batize, n'abantu bize. Ariko ikintu kibabaje wakwibaza uti umuntu wiga akagambirira akanashyira mu bikorwa kwica mugenzi we aba yarize iki? Njyewe rero buriya iyo ndebye wenda we numvisha uzi n'amajeho politike y'uturere tw'u Rwanda siritu nk'iyo mirenge, uburyo ki uyivuze ni ibintu abanyarwanda babashije gusobanukirwa neza. Ariko mbona aba bagabo uretse kudatsimbuka ku byo bakoze, numvaga bakabaye bashyira intwaro hasi bakegera u Rwanda bagasaba imbabazi bakanyuzwa imutobo n'ahandi, bakajyanwa inkumba bakuhagirwa, bakabatoza umuco w'ubunyarwanda, bakumva gahunda ya ndi umunyarwanda ikabasesera ikabacengera ikabajya no mu misokoro. Ariko iyi tukiraho ntabwo bajya babyemera. Urumva leta y'u Rwanda ifite gahunda nziza, abakoze jenoside barababariwe,
uyu munsi habayeho ubumwe n'ubwiyunge abiciwe nabishye barahura uyu munsi barasangira barasoma ku museke umwe nubwo kunywera ku muheho umwe cyangwa mu gikomeye kimwe bitekiwa mu Rwanda ariko barasangira barashingirana buri kibikorwa byose babihuriramo baratabarana noneho ariko nono aba bantu bo muri Congo banafite n'ikoranabuhanga banazi neza n'ukuri ubusanga bashaka guheza mu kinyoma b'abantu babereye abayobozi bakababwira bati muramenye mw'abantu umwe ni mujya mu Rwanda ati buri inkotanyi zizabafata zibabwira ngo muvuge ibingibi kandi atari ko biri yego ugasanga none kuba ngo yenda ngo bazajya kunyuzwa mu mutobo ubundi banafashwa no guhabwa ibikorwa bigiye bitandukanye banafashwa buriya no guhabwa amacumbi banafashwa guhabwa ibiribwa by'ibanze bwa buzima bw'ibanze bwose bwose by'umuntu akenera arabihabwa ni uburyo leta ari nziza umuntu akaba yaraguhekuye ukamugaburira ukamukamira naringiye gutukana ariko ya leta ni umubyeyi nushaka kubivuga leta ni umubyeyi oya naringiye gutukana oya buriya ntabwo wabona icyo batukagiwanye n'ibibi bakoze cyangwa se n'ibitekerezo na n'uyu munsi bagifite yego ariko kwa ko twebwe turi imfura ineza ihosha uburakari kandi nabi ni iturwa indi twebwe tubagirira neza kugira ngo igihe nikigira nabo ubwabo bumve ko bashobora guhinduka ariko kandi niba atanahinduka ibyo ni ibyabo yego nari nye kubwira rero urumva leta yo ikora ibyo byose ariko bo babantu babiri abayobozi bakabahisha bakabashyira mu mwijima w'ikinyoma ati nuramenye ntimuzajye hariya nimunibesha mukava hano ati muzaba mugeze mu kaga ariko kandi noneho nibwo buryo bwo gukira kuko wa muntu uri hariya mu mashyamba simpamya ko mu mashyamba ari atuje kujya guhora wihishe ukujya gukora ibintu kwa bufite ubwoba nibyo uri gukora kandi uzi neza ko atari byo urumva nta mahoro ariko abayobozi babo ntabwo bashobora gutinyuka bano bayobozi muri FDL ngo bababwire ngo mugende mutashye oya kandi none ikintu cyaje gutiza umurindi aba barwanyi bo muri FDL ni leta ya Kinshasa yaje kubafata ikabaha akazi bakaza gufatanya n'igisirikare cyayo FARDC mu kurwana n'umutwe wa M23 yego iyo bitaza kuba ibyo uyu mutwe waze ugizwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda 1994 bakabwirwa cyangwa se bagategekwa kurambika intwaro ubundi bagataha byari kuba ikintu cyiza ndetse uretse no kuvuga ngo kuba ikintu cyiza Congo yari kubyungukiramo cyane kuko yari kubona amahoro uyu munsi bizanayigora kubona kubera ko nanone ikibacumbikiye yego kuko nakuntu wacumbikira umuntu umeze gutyo ufite ibitekerezo nk'ibyo ngibyo ngo noneho bwawe niweho ari buze kugirira neza cyangwa se ngo ari buze kukurebera ubundi mu kinyarwanda bwa ni ukurebera izuru ni ukugira ute ntabwo yaza kukureba icyoroshye okay ntabwo yakurebera icyoroshye niyo mpamvu rero aba bantu aba bakongomani leta ya Congo yagakwiye kwicara igafata icyemezo aba bantu basize bakoze jenoside cyangwa se bano bantu bari mu mutwe wa FDL barwanya ubutegetsi bwa Kigali bagahambirizwa bakava muri Congo bagashyikirizwa leta y'u Rwanda kandi niyo naho iyo tugiye mu mahame y'umuryango RPF inkotanyi gahunda yo gucubukunze yagezwe yo gucubuhunzi yagezweho 100% kuko muri 1996 ndakeka aribwo gahunda yo guhunguka yavuzwe ngo umunyarwanda wese stati mbega y'ubuhunzi ku munyarwanda yakuweho aho ava kagera kubera iki kubera ku Rwanda cyari igihugu cy'umunyarwanda buri munyarwanda wese ari free kukuba aho ashaka ariko atitwa impunzi yego vuga uti na n'uyu munsi ufite uburenganzira bwo kuba ushaka n'igihe ushakiye aka kanya wava i Kigali ukajya kuba mu Bugesera ukajya kuba Rwamagana wajya Muhanga uri free
kandi nawe urahasanga barakwakira neza. Yego. Reka turebe kuri uno mu generali wundi uwo bita generali Ntawunguka Pacifique. Generali Ntawunguka Pacifique nabazwi ku yandi mazina arimo Omega, Murefu, Nzeri na Israel. Niwe rero umuyobozi w'ishami rya gisirikare rya FDL rizwi nka FOCA, les forces combattantes abacunguzi. Omega rero yavukiye muri segiteri Gasebeya komini Gaseke muri prefecture ya Gisenyi mu mwaka wa 1964. Ubu rero ni mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba. Yize amashuri abanza muri komine Gaseke akomereza mu Rwankeri, ayisumbuye yayize muri College Kristu wa Inyanza, nyuma yaho akomereza mu ishuri rikuru rya gisirikare SM I Kigali. Nyuma rero ya SM yagiye kwiga amasomo yo gutwara indege mu Misiri, mu Bugiriki ndetse no mu Bufaransa. Ubwo genocide rero yakorewe Abatutsi yatangiraga muri Mata 1994, Omega yayoboraga bataillon ya 94 yakoreraga mu ntara mu Mutara, atsindwa n'ingabo za RPA Inkotanyi. Uru rugamba yanarukomerekeyemo ukuguru mbere yo guhungira I Kigali. Jacques, uyu mugabo wamwumvishe? Yego, nahumvise umugabo wavukiye mu cyahoze ari komine. Cyahoze ari komine Gaseke, ni muri Gisenyi. Gaseke, inaha muri Rubavu, umukanya rubuze Rwankeri ntabwo wayivuze neza. Nayivuze gute? Ntabwo nayabisubiramo. Ariko bavuga Rwankeri. Navuze Rwankeri. Ni Rwankeri ntabwo ari Rwankeri. Ni Rwankeri. JP uyu nguyu Pacifique rero nawe wamwumvishe nabo yarize, noneho we ni kabuhariwe mu gutwara indege. Oya, byo byonyine banza wanarize izina, ubundi Pacifique tu biva ku nshinga Pacis amahoro. Amahoro, rumva umuntu uri Pacifique munyamahoro yagakwiye kuba ari na wa muntu urangwa n'ibikorwa by'amahoro, yifuriza bagenzi be amahoro. Ariko none urumva umuntu ufite CV wizeme ibigo byiza, yego, akiga mu mashuri akomeye, akajya kwiga no mu mashuri mu bigo byo mu mahanga, akaba afite ubumenyi bwo gutwara indege, yagakwiye kuba bikoresha mu kubaka igihugu aho kubikoresha ari kugisenya. Uretse ko bizamugora, ntabwo azijya abona ubushobozi, yego, yewe niyo azabugira n'abandi bamufasha, ntabwo azigera asenya u Rwanda, kuko ibyamaze kugerwaho n'iby'u Rwanda cyangwa se abanyarwanda baharanira kugeraho, namwe ntashidikanya ko buri munyarwanda wese ari umurinzi wabyo. Yego, bivuze ko wenda aba bagabo uretse kujya hariya bakavugira mu mashyamba bakarwarira hakugiyo, ariko njye ubwanjye ndahamya n'umutima wanjye ntashidikanya ko ibikorwa byabo bidashobora kurengera hirya mu mashyamba ngo bigere ahandi. Jean Paul rero wenda nigiye kutujyana. Reka turebe kuri uyu nguyu uyu wundi wenda tundagira ngo dukubite tubangura duhite kuko igihe kirimo kutujyana, tugomba no guhita dusoza ikiganiro cyacu kugira ngo tujye no mu yindi mirimo. Uyu nguyu yitwa Brigadier General Gakwerere Ezekiel. Akaza na mugenzi we wundi witwa General Hakizimana Apollinaire. Akaza undi witwa General Sebastien Uwimbabazi. Tugarutse twihuse, uyu nguyu General Gakwerere Ezekiel nawazwi ku yandi mazina. Yego, tugarutse ku yandi mazina, ariko tuze kugaruka ku gituma bahindura amazina. Yego. Reka turebe amazina, tubanze turebe amazina bano bagabo bitwa, noneho ntituze kwinjiramo wenda naho bavukira cyane, kubera ko ni inkuru bashobora no kujya ku rubuga rwa www.y3.com bakayireba neza mu buryo burambuye. Ariko twebwe turebe ku mpamvu bahindura amazina. Reka tubanze turebe uno Brigadier General Gakwerere Ezekiel. Gakwerere azwi ku yandi mazina arimo Sibomana Stani, Julius Mokoko cyangwa Sibo Stani. Akaba rero n'umunyamabanga mukuru wa FDL mu rwego rwa politiki. Uyu noneho General Hakizimana Apollinaire nawazwi ku yandi mazina arimo Amikwe Lepic, Adonia na Poet. Ni komiseri ushinzwe igisirikare muri FDL nk'uko byemezwa n'impuguke za Roni. Naho uyu nguyu wabita Sebastien Uwimbabazi nawe ni umujenerali
uwimbabazwa zikuyani mazina arimo Gilbert Kimenyi Manzi na Nyembo ni umuyobozi rero ushinzwe ubutasi bwa gisirikare G2 muri FDLR wakwanzika none utubwira ni kuyihe mpamvu ndetse ari nawe turaza gusozereza ku mubano w'u Rwanda w'igisirikare cya RDF na UPDF ni inkuru nayo yatambutse muri kino cy'umweru nabonye ibinyamakuru byarayivuzeho cyane tariki 31 z'ukwezi dusoje na tariki ya yego ariko reka tubanze tugaruke kuri iki ngiki ubwo nagira ngo nkumvishe inkuru turi busorezeho nabwo turayisoza ku bijyanye n'umubano niki gituma aba bagabo baragiye bahindura amazina yabo Jean Paul gituma abagabo bahindura amazina nakindi nabo nuko bahora bikeka bakavuga bati amazina twe dusanzwe tuzi babanya abantu basanzwe batuziho ni amazina yakoze amarurerwa ya mazina yakoze ibibi ya mazina adakwiye kumvwa n'abanyarwanda kubera ko nibongera kuyumva hari ibyo bari bwibuke muruko kubyibuka biraza gutuma dukomeza gukurikiranwa yego none bigatuma bitewe na bya bikorwa bibi bagiye bakora yego bakomeza kuguma muri wa mwambaro wo kwiyambika ikinyoma bagahora bashaka gucabiranya abantu arabo banyamahanga birwana nabo ari abandi nanone bafite ibitekerezo bibi bagenzi babo kugira ngo babantu bari mu Rwanda cyangwa se babandi nanone bagakwiye kuba babakurikirana bataza kubamenya baribo yego nitwumva kanaka twumva rundi muntu yego utamuzi ku isura yumva wamwumvaga mu magambo kuko ari ukuntu muri cya gihe cya Jenoside nk'abantu babaga babazi mu mazina bakumva ngo yenda kanaka arategetse kanaka arategetse nuko kuvuga ngo kanaka arategetse ntabwo bamuzi bumvisha amazina none uko wenda batazi isura wakavuga ati nimpindura amazina abo bantu ntabwo bazamenya ko Jacques witwaga wenda Adolphe bazamenya ko ari we bazumva ko ari Jacques arundi muntu atari Adolphe yego kuko nimvuga ngo wenda nitwa Adolphe nkaba narakoze ibikorwa bibi muri sosiyete b'abantu bazi izina ryanjye mu bikorwa bibi ariko batazi isura ntabwo bari bumenye yego ibyo nabyo bigatuma nabo bahindura amazina kugira ngo abantu batabamenya kabiri uri abamo no kunyereza imitungo kare nakubwiye na FDL isigaye ari umutwe ukorerwa mu bucuruzi bamwe mu bafatanye ibikorwa babo muri bya bikorwa bibi uyu munsi bafite za ntekerezo mbi babura babikoma bavuga ko uyu mutwe usa na uri kubatenguha bakaba barawuhinduye w'ubucuruzi bashingiye ku kuba bagenda baka inkunga z'amafaranga ariko bikarangira n'icyo bateganyaga gukora batagikoze kare twagarutse ku kuntu bagiye kwaka amafaranga ngo bazahunga abanyamateora yo mu Rwanda ariko byarabananiye kandi n'ikindi gihe bizabananira n'ubundi bizabanana nta kintu bazabasha gukora yego ubwo ayo mafaranga rero nk'umuntu wayatanze cyangwa se wagize uruhare mu gutanga icyo gitekerezo ngo bajye gushaka amafaranga icyo gihe na n'ubundi nawe azakomeza abandi nabo nabi yego bazareba na ingo nabo ubwabo urumva ntabwo bazabana neza yego ibyo bigatuma rero babafata nk'abacuruzi kandi wambwiye wari uvuze uti ku kigenye wenda n'igisirikare cya Uganda n'icy'u Rwanda ni umutwe ugira uti RDF na UPDF baganiriye ku kunoza umutekano wo ku mipaka ibi ngibi bisobanuye iki dore ko tukiri ku nkuru z'umutekano kandi twese turaje ishinga n'igihugu cya Congo aricyo twese turimo kwikoma hanini wenda wowe uri umunyamakuru ntabwo wagakwiye kuvuga ngo ndikoma uyu cyangwa se ngo ntikwikoma uyu ariko turabirebera mu isura ya politike ariko nyine ukuri kuba kugaragara kuri kuba kugaragara kandi uriya nugira n'abana umwana w'umunyamahanga ariko ari n'ikigwari uzaba umubona yego n'umwana witonda kandi ari umunyabwenge nawe uzaba umubona yego ubwo nshatse kuvuga niba koko muri Congo bahora bigamba basakuza bagira ute bavuga amagambo amwe bongera bakavuga andi ariko
bakabigereka wenda n'ibikorwa by'ubushoturanyi cyangwa se no gutera amahane. Ntabwo bivuze ko ari bo bahanga cyangwa se ari abantu bavuga ngo wenda ngo u Rwanda ruratinya. Ubundi mu Cyongereza hari ikintu bajya bavuga ngo empty vessel is speak loudly. Ingunguru iri musa irirangira. Yego. Uriya n'abana bacecetse mu ishuri uzasanga ari abahanga. Yego. No mu buzima busanzwe rero simpamya ko nanone waba ufite ari icyo ufite ugenda usakuze. Ubu dufate n'urugero, waba ufite amafaranga ukagenda mu nzira uvuga ati eh ati nahembwe nageze ni ntabyuvuga naho wayaririye se ntabwo babimenya. Rero ni ukuvuga ngo ikijyanye no kuvuga ngo wenda kunoza imibano no gucunga umutekano ku mipaka ni ngombwa, kuko nanone niyo wenda haba byaba bimeze ute muri Kongo wenda atera ibibazo by'umutekano muke, na n'ubundi ni inshingano kandi nakubwiye ni inshingano z'igisirikare. Yego. Ni ugucunga ubusugire bw'igihugu. Yego. Nubwo gucunga ubusugire bw'igihugu rero urumva bagomba guhora biteguye, ibyo wowe nk'umuturage utabona bo baba babibona. Uko kwitegura wowe nk'umuturage utabona bo baba baragukoze mbese igihe cyose bari maso. Jacques ndakeka kuri uno munsi amakuru y'iki gicamunsi rwose ndakeka tubahaye amakuru meza. Yego, ndahamya nanjye ntashidikanya ko baryohewe n'ibyo twagiye tugarukaho. Ubwo kandi njyewe nuko mikoro ndazikurekeye ndanasezeye. Jacques urakoze cyane, reka ngushimire. Ndasezeye mutaranyirukana. Genda amahoro. Sawa rero, nkomeze nifurize ibihe byiza cyangwa se umugoroba mwiza abari bakurikiye iki kiganiro kuri JTV. Abatari ishinganisha bakora subscribe, reka tubabwire ko iyo ari wo mwanya mwiza wo kubikora kugira ngo amakuru n'ibiganiro bagenda bakurikira kuri uyu muyoboro babashe kubikurikira nta na kimwe kibacitse. Yego yego, reka rero ngushimire nawe ugire umugoroba mwiza. Yego, murakoze cyane. Yes, reka rero nkomeze nshimira cyane mwe mwese mudukurikiye kuri JTV. Mbabwira ngo reka ikiganiro cyacu kuri uno munsi cyangwa se amakuru yari yagarukwagaho kuri kino gicamunsi tuyacumbikire ahangaha. Mbabwira yuko njyewe nari Imana irankunda Jean Paul ku murongo wa telefone, nari kumwe na Tuyishime Jacques. Mbabwira ngo kandi ibiganiro byacu nakagaruka mbararikira n'ibiganiro by'umugoro w'abakundana cyangwa se ikiganiro cy'urukundo, ikiganiro cy'abakundana, ikiganiro cy'umuryango. Buri umwe rero ndabizi neza ko nawe aba ategereje ari mu bamuna bitegereje muri benshi. Reka rero mucimire mwe mwese twabanye muri kino kiganiro. Mbabwira ngo bye bye, ciao ciao. Imana ikomeze kubaha ishya n'ihirwe mu byo mukora byose. Hasta la vista. Umubare wacu ni 9, igisobanuro cy'umwataka. Ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe, yaba ubukwe, anniversaire, bridal shower, inama n'ibindi. Nguhitiyemo 9 Image Studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze. Muri 9 Image Studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose, ibikombe, amakaramu, gukora ibitabo, kwandika ku ngofero. Umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara. Ngwino wihugure gukora live streaming, fotografi, gutunganya filime ndetse na social media management. Wadusanga muri santre y'Abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku isete ya Giheka. Hamagara tukurangire kuri 0 7 2 8 80 91. 9 Image Studios.